Marayika w'Uwiteka yarangendereye, mbona marayika w'Uwiteka amfashe ukuboko, arambwira ngo haguturuka ngo utume ku Banyarwanda no ku banyetorero no ku bantu baturi isi hirya no hino. Ndamaza ngo urashaka kuntuma iki ku Banyarwanda no ku banyetorero no ku bantu baturi isi hirya no hino? Marayika w'Uwiteka amfashe ukuboko, mbona turagiye, tugera ahantu nabonaga hari ishyamba rinini cyane, ishyamba rinini cyane. Ngiye kubona mbona ryari ishyamba rikomeye, ryari ishyamba rikungahaye, ishyamba mbese rifite imbaraga, harimo ibiti byakuze. Ngiye kubona mbona marayika w'Uwiteka yinjiye, marayika w'Uwiteka anjyanye muri rya shyamba, arangije arambwira ngo niwitegereze iby'iri shyamba. Nitegereje, nagiye kubona mbona hakurya haje umuyaga, umuyaga mwinshi cyane. Mbona uraje uhushye bya biti, mbona urabihushye, mbona urabihushye, mbona wa muyaga uranduye bya biti, mbona urabirandaguye. Umaze kubirandagura, nagiye kubona mbona urabijyanye, ubirunze ahantu nabonaga hari mu kibaya. Ngiye kubona mbona nanone wa muyaga usubiye hahandi. Ngiye kubona mbona nanone urahushye, mbona urandaguye ibitare by'amabuye nabonaga byari biri kwa wa musozi. Ngiye kubona mbona wa bya bitare wa muyaga warandaguye, mbona nawe urabijyanye, ubirunze harya warunze bya biti. Ngiye kubona mbona wa muyaga uragiye nk'uko nabibonaga, mbona ugiye, mbona urundarunze udushami ndetse n'utubuye twagiye dutarukira mu nzira, mbona twose uraturundarunze kwa wa musozi, mbona urabijyanye. Umaze kubijyana, mbona ubirunze hahandi bya biti na ya mabuye byari birunze. Ngiye kubona mbona habayeho gukuba kw'ikirere, ikirere mbona kirakubye cyane. Kimaze kukuba, arambwira ngo niwitegereze mu gukuba kw'ikirere maze Izina ry'Uwiteka rirushaho guhabwa icyubahiro nk'uko bisanzwe. Nkaba ndi umuyobozi wa YouTube channel Irahindura by Joel TV. Irahindura by Joel TV niyo rwo rubuga afite. Yesu Kirisito aduhana umugisha. Uyu munsi rero Imana yabantumyeho, ariko mbere y'uko tutangira uyu mwanya wo kubagezaho message Imana yabantumyeho, reka tubanze dusenge Imana, noneho mbagezeho ibyo Uwiteka yampaye kubagezaho. Amen. Mwami Yesu, Imana ikomeye, Imana ikiranuka muri byose, Imana iri hejuru y'amajuru, Imana yabayeho byose bitarabaho, haleluya! Imana yahanitse ikirere, idendeza inyanja, Imana yategetse ibiguruka biguruka nta moteri bifite. Uyu mwanya, Uwiteka nyagora ku ngoma, ndagushimiye kuko ukwiriye gushimwa, ndakubashe kuko ukwiriye kubahwa. Ndasenze kugira ngo uyu mwanya uze ubane nanjye, haleluya! Kandi Kirisito uze ukorane nanjye iby'ubutware. Message ngiye gutambutsa kugeza ku bwoko bwawe ibe message igira aho ikura ubwoko bwawe, igire n'aho ibageza. Urakoze nyagora ku ngoma, kumvishe gusenga no kwinginga, ukaburuke kuganza no gutegeka. Niringiye kubana nanjye mu izina rya Yesu Kirisito, amen. Imana ishimwe. Turirimbe iyi ndirimbo nimero 21 mu ndirimbo zo gushimisha Imana, sorry, mu ndirimbo z'agakiza. Mwihangane gatoya, aba ariyo turirimba, 21 mu ndirimbo z'agakiza. Nimuze turebe imbere, dutegereze igitondo, twiringire Imana yacu, nizakora imirimo izirukana Satani, izategeka isi yose. Nshuti, reka kwiganyira, urahabwa imbaraga nshya. Dore impanda ziravuze, muze mwese dukanguke, kuko Imana yakishaka yuko twese tubabera. Buri muntu mu itorero abuwejejwe muri ryo. Nshuti, reka kwiganyira, urabwe imbaraga nshya. Imana. Imana ishimwe kandi Imana yacu ihabwe icyubahiro. Iyi ndirimbo, igitero cya kabiri kiravuze ngo: "Kandi abantu benshi cyane ntibazi inzira y'ijuru, babohewe mu maboko ya wa mugome Satani." Uyu muririmbyi yaravuze ngo: "Muze twese tubashake, tubashakishe Umukiza, ntiducogore gusenga kugeza ubwo Yesu Kirisito azaza." Imana idufashe kandi Imana itugirire neza. Ndagira ngo nkubwire ngo wowe ushobora kuba warabohewe mu maboko ya wa mugome Satani, ndagushishikariza kwegera cyangwa se kujya mu bana b'Imana kugira ngo izina ry'Uwiteka rihabwe icyubahiro. Ijambo ryavuze ngo: "Nimuze turebe imbere, dutegereze igitondo, twiringire Imana yacu, n'izakora imirimo, izirukana Satani, izategeka isi yose, tuzanesha nidusaba, kuko Imana yacu igitwumvira." Uwiteka dufashe kandi Uwiteka atugirire neza mu izina rya Yesu Kirisito w'i Nazareti. Mbazaniye ubutumwa Imana yampaye kubagezaho. Marayika w'Uwiteka yarangendereye, mbona marayika w'Uwiteka yamfashe ukuboko, arambwira ngo: "Haguturuka ngo utume ku Banyarwanda no ku banyetorero no ku bantu baturi isi hirya no hino." Ndamaza ngo: "Urashaka kuntuma iki ku Banyarwanda no ku banyetorero no ku bantu baturi isi hirya no hino?" Marayika w'Uwiteka yafashe ukuboko, mbona turagiye, tugera ahantu nabonaga hari ishyamba rinini cyane, ishyamba rinini cyane. Ngiye kubona mbona ryari ishyamba rikomeye, ryari ishyamba rikungahaye, ishyamba mbese rifite imbaraga, ririmo ibiti byakuze. Ngiye kubona mbona marayika w'Uwiteka yinjiye, marayika w'Uwiteka anjyanye muri rya shyamba. Arangije arambwira ngo: "Niwitegereze iby'iri shyamba." Nitegereje, nagiye kubona mbona hakurya haje umuyaga, umuyaga mwinshi cyane. Mbona uraje uhushye bya biti, mbona urabihushye, mbona urabihushye, mbona wa muyaga uranduye bya biti, mbona urabirandaguye. Umaze kubirandagura, nagiye kubona mbona urabijyanye, ubirunze ahantu nabonaga hari mu kibaya. Ngiye kubona mbona nanone wa muyaga usubiye hahandi. Ngiye kubona mbona nanone urahushye, mbona urandaguye ibitare by'amabuye nabonaga byari biri kwa wa musozi. Ngiye kubona mbona wa bya bitare wa muyaga warandaguye, mbona nawe urabijyanye, ubirunze harya warunze bya biti. Ngiye kubona mbona wa muyaga uragiye nk'uko nabibonaga, mbona ugiye, mbona urundarunze udushami ndetse n'utubuye twagiye dutarukira mu nzira, mbona twose uraturundarunze kwa wa musozi, mbona urabijyanye. Umaze kubijyana, mbona ubirunze hahandi bya biti na ya mabuye byari birunze. Ngiye kubona mbona habayeho gukuba kw'ikirere, ikirere mbona kirakubye cyane. Kimaze kukuba, arambwira ngo: "Niwitegereze mu gukuba kw'ikirere." Maze kwitegereza, nagiye kubona mbona habayeho guhinda kw'inkuba. Reka mbabwire, inkuba zarahinze, bene data. Nkajya mbona inkuba ziri guhinda, zahinda imirabyo yabyo yarabya hasi, nkabona umuriro uri kwaka. Ngiye kubona mbona wa muyaga na za nkuba, mbona umuyaga urahushye, inkuba zirakubise. Noneho ngiye kubona mbona mwa kwa gukuba kwa cya kirere, nagiye kubona mbona habayeho kugwa kw'imvura nyinshi. Nabonaga mu kugwa kw'iyo mvura, nabonaga imvura yaragwaga, yamara kugwa nkabona n'izuba ryinshi riravuye. Ni ukuvuga ngo habayeho kugwa kw'izuba ryinshi, habaho no kugwa kw'imvura nyinshi. Ngiye kubona mbona icyo gihe iyo mvura ikimara kugwa, nagiye kubona mbona nabonaga imirima, ibishyimbo byari byeze, ibijumba byari byeze, ibishyimbo byari byeze, imyumbati yari yeze. Nabonaga muri make iterambere rimeze neza, abantu baguwe neza. Nabonaga ubutunzi abantu babufite, nabonaga ama etaje ahari, nabonaga amakadasiteri ari ahari, mbese nabonaga nta bushomeri bwari buri hirya no hino ku isi. Imana idufasha. Ngiye kubona mbona amabanki arafunguye. Ngiye kubona mbona iyo mvura, kubwo kugwa kw'iyo mvura, nagiye kubona mbona ibangamiye ubuzima bwa benshi, ubuzima bwa benshi burabangamirwa. Mbona abantu mbese kujya kurotira amafaranga biranze, mbona abantu kujya gusarura imyaka biranze, mbona abantu kujya mu kazi gasanzwe ka buri munsi mbona biranze, bitewe n'iyo mvura n'iryo zuba byaviraga umunsi umwe cyangwa se umwanya umwe. Ndangije nsobanuza marayika icyo byasobanuraga. Arangije arambwira ngo ngende mbwire Abanyarwanda, mbwire abanyetorero, mbwire abantu baturiye isi hirya no hino ngo basenge, kubera kuko byakwanga byakunda hagiye kugwa imvura ivanze n'izuba, kandi iyo mvura ivanze n'izuba izabangamira ubuzima bwa benshi. Imana idufashe kandi Imana itugire neza. Biragusaba rero kuba maso. Kuba maso mvuze, biragusaba kwezwa ku gato no ku kanini, ukirinda icyaha n'igisa nacyo. Bishatse kuvuga ngo iyi mvura n'iri zuba bizavira umwanya umwe, bizabangamira cyane abantu batitondeye ijambo ry'Imana. Nimba uri umusambanyi, iri zuba rizakubangamira. Niba uri umusinzi, iri zuba rizakubangamira. Niba uri umujura, iri zuba rizakubangamira. Nimba uri umugambanyi, iri zuba rizakubangamira. Ni ukuvuga ngo iri zuba rizabangamira umuntu wese udakijijwe. Irangije irambwira ngo igihe kirageze kandi kirasohoye, umuntu wese agasaba Imana umutaka, kuko byakwanga byakunda umuntu udafite umutaka iri zuba rizamubangamira. Umuntu udafite umutaka, umuntu udafite uburinzi bw'Imana, iri zuba ntabwo rizabura kubangamira ubuzima bwe. Umuntu udafite uburinzi bw'Imana n'umutaka, iyi mvura ntabwo izabura kubangamira ubuzima bwe. Reka nkubwire, nubwo waba uri umutunzi umeze gute, ntabwo iri zuba rizabura kukubangamira mu gihe utazaba uri mu burinzi bw'Imana cyangwa uri mu bwishingizi bw'Imana. Reka nkubwire, nubwo waba ukomeye, udafite uburinzi bw'Imana, iri zuba rizakubangamira. Uko waba uri kose, ntabwo bishobora gukanga Imana. Ikizakanga Imana ni uko uzaba ufite umutaka, ufite n'uburinzi bw'Imana. Ishatse kuvuga ngo udafite uburinzi bw'Imana, reka nkubwire ngo nta minsi ufite kuri iyi si, nta gihe kinini usigaje kuri iyi si, kuko nta burinzi bw'Imana ufite. Ariko umuntu ufite uburinzi bw'Imana, nubwo iyo mvura yagwa gute, nubwo iryo zuba ryava gute, ntacyo rizabasha gutwara ubuzima bwe. Yesu Kirisito adufashe kandi adushyigikire mu izina rya Yesu Kirisito. Munyemerere dusoze dusenga kugira ngo Imana irusheho kuba mu ruhande rwanyu kandi irusheho kubagotesha imbaraga zayo n'Umwuka Wera mu izina rya Yesu Kirisito, amen. Mwami Yesu, Imana ikomeye, haleluya, Imana, amina, Imana ikiranuka, Imana iri hejuru y'amajuru, by'umwihariko Uwiteka nyagora ku ngoma, nshinganishije Abanyarwanda bari mu gihugu cyacu, mbasabiye umutaka. Igihugu cyacu by'umwihariko ngisabiye umutaka mu izina rya Yesu Kirisito, kubera kuko ino mvura izagwira isi yose. Iyi mvura izagwira abantu bari hirya no hino ku isi. Niyo mpamvu nshinganishije ubwoko bwawe, niyo mpamvu nsengeye igitinyiro cy'Imana kigaragare, imbaraga z'Imana zigaragare. Uwiteka nyagora ku ngoma, nyemerera weze ubugingo bw'itorero mu mbaraga z'amasengesho. Uwiteka nyagora ku ngoma, ringaniza ibitaringaniye, uganze kandi utegeke, wiyerekane kandi witamurure. Unyemerere Kirisito, ubuntu n'ubugwaneza bw'Imana, igitinyiro cy'Imana, gukora no gukomera kw'Imana, amahoro y'Imana, ubugwaneza bw'Imana mu izina rya Yesu Kirisito. Unyemerere nyagora ku ngoma, weza itorero, weza igihugu, weza Abanyarwanda, weza abakomeye n'aboroheje. Ubuntu n'ubugwaneza bw'Ishobora byose burushaho kurabagiranira kuri bo. Urakoze kumvishe gusenga no kwinginga, ukaburuke kuganza no gutegeka. Bisabye nizeye izina rya Kirisito Yesu, Umwami, Umukiza n'Umucunguzi wacu, amen, amen. Murakoze cyane. Amahoro ya Kirisito, umucyo w'Iteka wabeho.